Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Twishimiye iki gitondo kandi kubana namwe ndetse no kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana. Abera mwese turabatahije mu izina rya Yesu. Dusome ijambo ry'Imana mu Bagalatiya igice cya 5:5 n'uwa 6 n'uwa 13 n'uwa 14 n'uwa 16. Bibiliya iravuga ngo naho twebwe kubw'umwuka dutegereje gukiranuka, twiringiye ko tuzaguheshwa no kwizera. 6 haravuga ngo muri Kristo Yesu gukebwa ntaco kumaze cyangwa kudakebwa, ahubwo ikigira icyo kimaze ni ukwizera gukorera mu rukundo. Ikigira icyo kimaze ni ukwizera gukorera mu rukundo. 13 Bene data, mwahamagariwe umudendezo, ariko umudendezo wanyu ntimukawugire urwitwazo rwo gukurikiza ibya kamere, ahubwo mukorerane mu rukundo. Umudendezo wanyu niko Bibiliya ivuze, ahubwo umudendezo wanyu ntimukawugire urwitwazo rwo gukurikiza ibya kamere, ahubwo mukorerane mu rukundo, kuko mu mategeko yose asorera muri iri jambo rimwe ngiri ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. 16 ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko ari bwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Amen. Uyu munsi tugiye kuganira hejuru y'amategeko agenga abizera. Amategeko agenga abizera. Hari ijambo ushaka kuvuga. Abizeye Yesu Kristo ntibari munsi y'amategeko, ntibayoborwa n'amategeko, ntibagengwa n'amategeko, ariko kandi ntibabayeho nk'abadafite ikibagenga cyangwa se nk'abadafite amategeko. Iri jambo ryumve neza. Hariho abantu bahagurukiye kwigisha inyigisho z'ibinyoma zivuga kuko abantu bashobora kubaho kuko bishakiye, cyangwa hari abandi nabo iyo twigisha ubuntu tukavuga kuko twakijijwe ku buntu, kandi ubuntu aribwo budufasha kubaho mu buzima bwa Kristo, ubuntu aribwo buzatujana mu ijuru, bumva tuvuze yuko umuntu agomba kubaho yuko yishakiye. Nimba hariho umuvugabutumwa, hakabaho umupasitori, hakabaho umwigisha, hakabaho umuntu uyobora itorero uvuga ko ubuntu bwaje kugira ngo umuntu abeho nk'uko yishakiye, uwo ni umuyobe, n'uwo kwamaganwa, si uwo kwamaganwa gusa, ahubwo n'uwo kwirindwa. Ndagira ngo mbabwire ngo iyo twigisha ubuntu, iyo tubwira abantu ngo twakijwe kubw'ubuntu, iyo tuvuga ngo ubuntu bw'Imana nibwo bwadukijijwe, ntabwo tuba tuvuze ngo dufite permis, dufite uruhusa, dufite authority yo gukora ibyo twishakiye. Ntabwo ari byo dushaka kuvuga. Rero abantu babaye sensitive, abantu kubera hariho abantu bavuga ubuntu mu buryo budakwiriye. Iyo umuntu wese yigishije ubuntu, abantu batekereza kuko nawe ayigisha nk'abandi. Rero bahinduye n'izina, basigaye babita ngo ni abanyabuntu, ngo inyigisho z'ubuntu. Ni nayo mpamvu twigishije ijambo rivuga ngo Bibiliya yose ni ubuntu, ariko ubuntu it is not a permission to sin. Ubuntu ntabwo ari uruhushya rwo gukora ibyaha. Rero Bibiliya igaragaza kuko tutari munsi y'ubuntu, tutari munsi y'amategeko, turi munsi y'ubuntu, tutayoborwa, tutagengwa n'amategeko, tutayoborwa n'amategeko, ahubwo tubayeho tugengwa na Mwuka Wera. Iri jambo nongeye kurisubiramo.
nonge kandi no kurikubwira uryumve aho uri hose. Sinitaye uko warisobanura cyangwa waryumva, ariko wumva uko rivuze nuko ntirifite duplicate, ntirifite ukundi risobanura. Ntabwo dukizwa n'amategeko, ntabwo amategeko adushishikariza kubaha Imana, ntabwo amategeko atuma tunezeza Imana, ntituyoborwa n'amategeko, ntitugengwa nayo, ariko ntitubayeho nk'abadafite amategeko, ahubwo tubayeho nk'abagengwa na Mwuka Wera. Muri izi nyigisho ndagira ngo mvuge ibintu bigera nko kuri bine. Ijambo rya mbere ndabanza mvuge itegeko ni iki. Buriya nta kindi kintu kibi nko kuba umukristo winjije cyangwa ujijwe, utamenya, udafite. Rimwe na rimwe iyo bakoresha ijambo ubujiji, abantu benshi batekereza kuko ari igitutsi. Si igitutsi. Ubujiji bivuga kutamenya. Ariko Pawulo yarabyanditse ngo sinshaka ko mutamenya, sinshaka ko mutamenya, sinshaka ko mutamenya, ndashaka musobanukirwe. Umukristo yakagombye gusobanukirwa. Rimwe na rimwe twumva bavuga gusa amategeko, ukumva ese amategeko ni iki. Ariko mu Giheburayo itegeko ryitwa Torah, noneho mu Kigiriki ryitwa Nomos. Iyo bavuze itegeko, ijambo rimwe rirashobora gusobanura ibintu byinshi. Iyo bavuze itegeko muri Bibiliya biba bisobanuye ibintu bitanu. Nibyo nshaka kuvuga. Ijambo rya mbere, iyo bavuze itegeko muri Bibiliya ariyo Torah cyangwa Nomos, baba bavuze ihame cyangwa ibwiriza ryashizweho rigenga ibikorwa, imyitwarire, cyangwa se rigenga imikorere y'abantu. Rero iyo bavuze itegeko muri ubwo buryo, ni ihame, ni ibwiriza, ni ijambo Imana yavuze ubwayo rigomba kugenga abantu. Iyo niyo definition, nibwo busobanuro bwa mbere bw'itegeko. Iyo bavuze itegeko inshuro ya kabiri, baba bavuze ibitabo bitanu bya Mose. Ni ukuvuga ngo muri Bibiliya ibyita kandi itegeko cyangwa se amategeko. Itangiriro, Kuva, Abalewi, Kubara no Gutegeka kwa kabiri. Iriya volume iyo bita Pentateuch ariyo imizingo itanu y'amategeko yitwa amategeko gayo. Niko kandi yitwa. Inshuro ya gatatu, itegeko kandi iyo bavuze amategeko muri Bibiliya, baba bavuze konteni ibiri muri biriya bitabo bitanu bya Mose, amategeko Imana yahaye Mose angana na 613. Tuyumve neza. Kandi ayo mategeko 613 harimo afite uburyo butatu. Harimo amategeko y'ibitambo cyangwa se yo kuramya Imana, ayo bita ceremonial laws, amategeko yo kuramya Imana. Ayo yose yari igicucu, ariko arimo avuga ngo njyewe aya mategeko simfite ibyiza, n'ibyo mvuga si ibyanje, ibyo mvuga ni iby'uriya uzaza, ibyo twebwe dukora ni igicucu, ariko uzabikora mu buryo bwuzuye ni Yesu Kristo n'uriya uzaza. Ibitambo rero niyo mpamvu tutaka ibitamba. Ni ukuvuga ngo iyo Yesu avuga ngo naje gusohoza amategeko, nta Bibiliya ivuga kandi ngo Yesu yaje gukuraho amategeko. Abantu bazabisha ngo Yesu yaje kuyasenya, Yesu yaje yaje kuyasohoza. Mu yandi magambo, yaje kwerekana icyo asobanura. Niyo mategeko yo kuramya Imana, ariya yo kwiyeza, amategeko y'abatanzi, amategeko ariya yandi yose ajanye no kuramya Imana. Noneho hakabaho muri ayo mategeko nyine, hakabaho n'amategeko mbonezamubano, amategeko bita civil law, amategeko
mbonezamubano y'imibanire y'Abanyisiraheli, ko bagombaga guhinga, ko bagombaga gushaka, ko bagomba kugenza abapfakazi, ko bagomba kugenza baramu babo n'ibindi byose. Amategeko y'imibanire nk'aya tugira mu bihugu agira etat civile agenga imibanire muri sosiyete y'abantu. Ayo mategeko yari Abanyisiraheli ku giti cyabo, uko bambaraga, amategeko ajanye n'uko bahingaga. Hari Abanyisiraheli batari bemerewe gutera imbuto ebyiri mu murima umwe, hariho bagira ngo ntimwambare imyenda y'umugabo, ibintu nk'ibyo, amategeko agenga imibanire ya buri munsi. Muri ayo mategeko habagamo n'amategeko bita amategeko 10, ayo bita amategeko y'indangagaciro z'ibyiza. Ayo mategeko ni amategeko 10. Muri ayo amategeko 10, rimwe gusa niryo ryari itegeko ritari indangagaciro ry'ibyiza, ryari rifite igicucu cyo kuruhuka, ari ryo tegeko ry'isabato. Kristo akaba ari we buruhukiro, kandi iryo tegeko ntabwo mu isezerano rishya bongeye kurivuga. Ayandi yose yuzuriye mu ijambo rimwe yitwa urukundo. Rero tumenye kuko iyo bavuze amategeko tuba tuvuze ibwiriza, ijambo rigenga imikorere. Ijambo rya kabiri ibitabo 5 bya Mose. Ijambo rya gatatu amategeko ari mu isezerano rya kera, atari ry'ibitabo. Kuko abantu bavuze isezerano rya kera, abantu bahita bumva kuva mu Itangiriro kugeza muri Malaki, ariko siko biba bivuze. Isezerano rya kera nabwo tuzarisobanura icyo ari cyo. Ari amategeko yanditse mu mashapitre makeya ya biriya bitabo 5 bya Mose. Ntabwo ibitabo 5 bya Mose byose byanditsemo amategeko. Nta mategeko ari mu Itangiriro, kandi ndetse no mu Kuva hose si amategeko, harimo n'amateka, hakabamo n'amahame y'iteka ryose. Amategeko yanditse mu Kuva uhereye ku gice cya 20 ukarangiza ugakomeza no mu Balewi warimo yose, no mu Kubara, no mu Gutegeka kwa kabiri. Ariko ibice byose ntabwo bigize ayo mategeko, ayo twita 613. Ikigira gatatu, iyo bavuze itegeko baba bavuze kandi isezerano rya kera ryose. Hari isezerano rya kera ryose ryitwaga amategeko, ni izina ryaryo, ariko bitavuze ngo buri kintu cyose cyo mu isezerano rya kera ni amategeko. Ndagira ngo musobanukirwe mbere na mbere itegeko icyo ari cyo. Noneho itegeko kandi inshuro ya 5 ni impuguro ihugurira umuntu indangagaciro. Izo mpuguro Yesu yarazitanze ziruzuye. Niho yavuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Mu Cyongereza ni bavuga ngo ni moral instruction law given by Christ. Cyane cyane Yesu yatanze itegeko rijanye no gukunda. Precept concerning law, concerning love. Rero impuguro y'indangagaciro cy'ibyiza naryo ni itegeko. Rero cyane cyane iyo bavugaga Tora mu isezerano rya kera, babaga bavuze direction, ikikwereka icyerekezo cyangwa impuguro y'umuntu yo mu buryo bw'abantu. N'impuguro uheza umuntu nayo ni itegeko, n'impuguro Imana itanga nayo ni itegeko. Rero tugomba kubimenya, ndetse n'inyigisho z'abahanuzi zitwaga body ishirahamwe cyangwa se inyigisho zose z'amategeko z'abahanuzi nazo zitwaga amategeko. Inyigisho zose zijanye na Mesiya zari amategeko, n'iz'abatanzi zari amategeko. Noneho hakabaga n'amategeko ayobora abantu mu buryo agenda babuza ibi n'ibi. Icyo ni ijambo rya mbere. Rero itegeko nicyo. Rero iyo tuvuze itegeko buri gihe ntukaje kumva kuko twavuze ibitambo ari amategeko ya Mose. Itegeko rirashobora kuba n'ijambo ry'Imana. Ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni ijambo
ngena nkura mu byanditswe, ntabwo nshaka kwivugira ubwanje. Bibiliya iratubwira ngo yuko tutari munsi, tutayoborwa, tutagengwa n'amategeko. Ni Bibiliya ibivuga. Ndagenda mbasomera nihuta kugira ngo ndatakaza umwanya. Abaroma 6:14 Bibiliya iravuga ngo ibyaha ntibikabategeke. Hari igihe wavuga gusa ngo ntituri munsi y'amategeko ariko ukibagirwa ijambo. Bibiliya yavuze ngo ibyaha ntibikabategeke. Niko Bibiliya ivuga, kuko mudatwarwa n'amategeko ahubwo mutwarwa n'ubuntu. Rero ntidufite umutware w'amategeko, dufite umutware w'ubuntu. Icyo tukimenya. Bivuze iki? Bivuze ko abari munsi y'amategeko nibo bafite ishaka, bafite na motivation yo gukora ibyaha. Ariko abari munsi y'ubuntu, ubuntu bw'Imana burababashisha. 15 aho nyine haravuga ngo nuko tugire dute, mbese dukora ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko ahubwo dutwarwa n'ubuntu. Ni ikibazo. Dukora ibyaha kubera yuko tudatwarwa n'amategeko. Bibiliya yavuze ngo ntibikabeho. Tuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumvira, muri imbata z'uwo mwumvira uwo. Imbata niko Bibiliya ivuga. Imbata z'ibyaha zizana urupfu, cyangwa izo kumvira Imana zikazana gukiranuka. Ni ukuvuga ngo hariho ba metere babiri, hariho abantu babiri bagenga abantu. Hariho kuba munsi y'amategeko no kuba munsi ya Kristo. Ni ukuvuga ngo tituri munsi y'amategeko, turi munsi ya Kristo. Titwihaye amategeko, twihaye Kristo. Rero tugomba kumvira uwo twihaye. Iyo turi munsi ya Yesu, Bibiliya iravuga ngo iyo twumvira uwo twihaye, iyo twumvira Imana, kuba munsi y'ubuntu, kuba munsi ya Yesu, Bibiliya iravuga ngo bizana gukiranuka, ntabwo bizana ibyaha. Niko Bibiliya ivuze. Iyo dusomye mu Baroma igice cya 7, Bibiliya yavuze ngo ndi muzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho. Amategeko atwara umuntu akiriho, ariko mwebwe mwarapfuye ku mategeko. Ni ukuvuga ngo umukristo n'amategeko ni nk'umupfu kuri yo. Ni ukuvuga ngo amategeko yapfuye ku mategeko, amategeko nta kintu ufiteho ububasha. Ni ukuvuga ngo amategeko agereranywa ngo n'umugabo wapfuye, kuko ngo twapfuye ku mategeko. Bibiliya niko ivuze. Ntabwo umukristo akigengwa n'amategeko. Ni umugabo wapfuye, wishwe n'iki? Nuko Yesu Kristo yapfuye arayasohoza. Twebwe ntacyo dufite ubutare. Nico gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho. Ariko iyo umugabo amaze gupfa, umugore aba ahambuwe ku mategeko y'umugabo. Nuko rero nico gituma umugabo akiriho, niba abaye uwundi yitwa umusambanyikazi. Ariko iyo umugabo we apfuye, ntaba akigengwa n'amategeko. Nico gituma ataba umusambanyikazi naho yacurwa n'undi. Nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo. Ubwo Kristo yatambwaga yuzuza amategeko yose, twapfuye ku mategeko. Amategeko ntacyo dufiteho ububasha, kugira ngo tubone ko tuba uwa wundi ari we wazutse. Turabu wazutse, tuturabu w'amategeko. Turaba Yesu, tugengwa na Yesu. Itegeko rya bakristo ribagenga, si amategeko 1, 2, 3. Amategeko abagenga
ni ukuba munsi ya Kristo wazutse, nuko nabo bazuranywe na Kristo. Nta kindi kibagenga ni Kristo. Nimba utari uw'amategeko uri uwo wazutse, nimba ugengwa n'amategeko nturi uwa Kristo, nimba ugengwa na Kristo nturi uw'amategeko. Ibintu ni bibiri. Nuko bene data niko namwe mwapfuye ku mategeko. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba aba wa wundi wazutse, mubone kwerera Imana imbuto. Imbuto z'umuntu wese yera, ibikorwa byiza akora, gukiranuka yagira, ikindi kintu cyose umuntu yaba afite kitavuye kuba yarabaye munsi ya Kristo wazutse, uwo muntu imirimo ye no gukiranuka kwe no kwera kwe ntabwo Imana ibyishimira. Imana yishimira gukiranuka, Imana yishimira kwera ko kuba munsi ya Yesu Kristo gusa. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Nimba hari itegeko wawe utekereza kuko wakubahiriza, wagerageza kubahiriza, reka nkubwire kuko uri ikivume. Niko Bibiliya ivuga. Kuko uwemeye kubahiriza amategeko rimwe afite obligation yo kuyubahiriza yose. Uvuko Abagalatiya batubwira igice cya 3:10. Abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni bivume. C'est que la Bible nous dit. Nta complain. Nimba uri munsi y'amategeko uzaza wita ngo ndi kivume. Kuko byanditswe ngo havume umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu mategeko, mu gitabo cy'amategeko byose abikora. Iri ni ijambo rivuga ngo nimba ushaka kubahiriza amategeko yose yakurikize. Nimba ushaka kubahiriza amategeko yose yakurikize. Umva nkubwire, tituri munsi y'amategeko. Amategeko tiyahawe abakiranutsi. Abantu bose bigisha amategeko bakabwira abantu ko bari munsi y'amategeko, umva nkubwire, babyigisha kubera kutamenya. Nico Pawulo yavuze. Yarabivuze muri Timoteyo wa mbere 1:7. Reka tubasome wumve. Bibiliya iravuga ngo bashaka kuba abigisha b'amategeko nyamara batazi ibyo bavuga, ibyo ari byo cyangwa ibyo bahamya babishegera. Upfa kuza gusa kwigisha amategeko ukabishegera utabizi. Amategeko rero unuja kuyigisha uzumenya ngo yahawe bande. Niyo mpamvu yavuze ngo cyakora mutuzi ko amategeko ari meza, kuko iyo umuntu ayagejeje ko bikwiriye, amategeko akwiriye ni meza iyo yagejeje. Ariko ikibazo ntubishobora. Amategeko ni meza, twaranabivuze, twarabyigishije. Ariko abigisha amategeko bayazi, ibo bazi ko ku murongo wa 8 ngo tuzi yuko amategeko atashiriho abakiranutse. Nta muntu wakiranutse ushirirwaho amategeko. Nta muntu ufite gukiranuka no kwera ushirirwaho amategeko. Ibyo tubimenye. Amategeko ntabwo yashiriweho abakiranutse. Abo yashiriweho ni bande? Komeza usome. Keretse abagome n'ibigande n'abatubaha Imana n'abanyabyaha n'abatarabera n'abatita kuby'Imana n'abakubita base na ba nyina n'abicanyi. Abo nibo bashiriweho amategeko. Umuntu udukubita se na nyina, nimba udukubita so na mama wawe, umenye kuko niwo wahawe amategeko. Ariko nimba utazubakubita, nimba utari n'umwicanyi n'abasambanyi n'abagabo bendana n'abanyagabantu bakabagura n'ababeshi n'abarahira ibinyoma n'ibindi byose bisa bityo bidahura n'inyigisho zimari zo z'ubuntu. Ahangaha ntabwo ari ishya. Icyo uzaza uvuga cyose uzukivuga ufite aho gikuye mu byanditswe, ubimenye neza. Amategeko ntabwo ari ay'abakristo, ntabwo ari ay'abana b'Imana, ntabwo bari munsi y'abana, bari munsi y'amategeko. Mu Bagalatiya 4:5 Bibiliya iravuga ngo
aducungure abatwabwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana. Ku murongo wa 4 aravuga ngo maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereje umwana wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwagwa nayo. Kristo yaje kuducungura, mu zindi ndimi ngo yaje kuducungura munsi y'umuvumo w'amategeko kugira ngo aduhindure abana b'Imana. Icyo Yesu yaje kuducungura, yaje gucungura abatwarwa n'amategeko bari munsi y'umuvumo yuko batohereje amategeko kugira ngo bahinduke abana b'Imana. Rero iyo amaze kuba abana b'Imana, taho Bibiliya ivuga ngo abana b'Imana ngo bayoborwa n'amategeko. Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana abo nibo bana b'Imana, apana abayoborwa n'amategeko. Tugiye tubyumva neza, amategeko ntabereye kutugira abana b'Imana, ntabereye no kuyobora abana b'Imana. Abana b'Imana babereye kuyoborwa n'umwuka wera. Nicyo kintu tugiye kuvuga mu kanya. Ijambo rya gatatu ni naryo nienda turangirizaho, ndabona umwanya ugiye. Nuko uwizera ayoborwa n'umwuka, afite itegeko ryo kwizera gusa. Paulo niwe wabivuze, yabivuze inshuro nyinshi. Hari ibyanditswe bigera kuri 2-3 bitubwira ikigenga abakristo. Mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 27 Bibiliya iravuga ngo none se twakwirata iki? Ntacu, nta na kimwe dufite cyo kwirata. Naye amategeko yabitubujije, naye imirimo se reka da, amategeko reka da, ahubwo twabibujijwe n'amategeko yo kwizera. Ni ukuvuga ngo ibarimo bavuga hejuru yo gukiranuka twagezeho. Ibyo dukora byose, ibyo tugengwa nabyo byose, ibyo tubasha kugeraho byose, ntabwo tubikora kugira ngo twemerwe n'Imana, ahubwo tubikora kuko twemewe n'Imana. Ni ukuvuga ngo Paulo yaravuze ngo ibyo nkora byose mbikora kubera ko nizeye umwana w'Imana. Kwizera Yesu Kristo niryo tegeko abakristo bafite. Abaroma bagita ngo ni itegeko ryo kwizera Yesu Kristo. Arasubira kandi Paulo yasisiwe kugita kandi ngo ni itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Kandi yongeye kuvuga mu Bakorinto aravuga ngo mfite itegeko rya Kristo. Ni ukuvuga ngo ntushobora kuba munsi y'amategeko ngo usubire kuba no munsi y'umwuka. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Abari munsi y'amategeko ntibari munsi y'umwuka, abari munsi y'umwuka ntibari munsi y'amategeko, kuko kimwe kiraruta ikindi. Amategeko ni primaire, ni ibintu byo hasi. Umwuka ni muri excellence, niriya kure, ni mu rwego rwo hejuru, ni mu bumaniriya. Abayoborwa n'umwuka amategeko azabura inyito, azabura icyo akora, amategeko azabura icyo abahana. Rero nagira ngo mbabwire ngo uwizera ntayoborwa n'amategeko, ayoborwa n'umwuka. Uwizera ari munsi y'umwuka, ntari munsi y'amategeko. Iryo jambo turimenye. Abari munsi y'amategeko bari munsi y'umuvumo, abari munsi y'umwuka abayoborwa n'umwuka bari mu mugisha kuko bagera ku gukiranuka. Bibiliya iratubwira ngo kubera ko twizeye Yesu Kristo nibyo bituma dukora ibyo Imana ishaka. Ibyo tubimenye. Bibiliya iravuga ngo mu Bagalatiya Bibiliya iravuga ngo igice cya 5:16 twahasomye. Bibiliya yavuze ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Ku murongo wa 23 hakavuga ngo 24 abakristo babambye kamere n'iruba ryabo. Niba mubeshwaho n'umwuka muje muyoborwa n'umwuka. Umwana w'Imana n'uyoborwa n'umwuka. Umwana w'Imana
nubeshwaho na mwuka. Kandi kugira ngo udakora ibyo kamere irarikira ni ukuyoborwa n'umwuka. Abakristo ntibagengwa na kamere, abakristo bagengwa n'umwuka. Abakristo bari munsi y'umwuka. Bibiliya iravuga ngo dufite ideni, ariko ngo ideni dufite, umwenda dufite nsuwundi ngo nuwo gufata umwuka akaba ari wo wica ingeso za kamere. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bibiri. Imana yabanje kuzana imitegekere, imikorere y'amategeko. Iyo mikorere y'amategeko yazanye urupfu, yazanye umuvumo, yazanye ibintu bitandukanye. Ariko imitegekere y'umwuka yazanye ubwiza, yazanye ubugingo, yazanye kumvira Imana, yazanye kunezeza Imana. Ntukavuge ngo ndi munsi y'ubuntu nyobowe n'umwuka ngo noneho nemerewe gukora ibyo nishakiye. Oya. Bibiliya iravuga ngo Kristo yaducunguye umuvumo w'amategeko, yaducunguye ku itegeko ry'ibyaha n'urupfu, noneho ngo adushira munsi y'irindi tegeko ry'umwuka. Iryo tegeko ry'umwuka niryo ni umwuka utubamo kubera kwizera Yesu Kristo. Ibyo dukora ni ukubera twizeye Yesu. Kuko twizeye Yesu niyo mpamvu dukora ibyo dukora, niyo mpamvu dukunda, niyo mpamvu tudakora biriya byose. Ni ukubera Kristo turimo, ni ukubera umwuka wa Kristo uturimo. Mu isezerano rishya hari itegeko rivuga ngo, hari isezerano rivuga ngo nzabaha umwuka wanje, azabandikamo amategeko mu mitima yabo, nta muntu uzigisha undi, bazumvira Imana. Kubera iki? Kubera umwuka w'Imana uzaba ubarimo. Bibiliya iravuga ngo umwuka naza azabayobora mu kuri kose. Umwuka uraruta amategeko, kuko ufite umwuka yera imbuto z'umwuka, kandi izo mbuto z'umwuka nta mategeko abihana. Uvuga ko uri munsi y'ubuntu, ikintu kimwe kiranga dispensation y'ubuntu ni umwuka w'Imana. Kandi abarangwa n'umwuka w'Imana ni imbuto, ni urukundo. Niyo mpamvu biri tugira ngo urukundo rutwikira ibyaha byinshi. Urukundo rutuma umuntu yera imbuto nyinshi. Urukundo rutuma umuntu atiba, atifuza, ataja ku mugore w'abandi, adakora ibiriya na biriya. Kubera iki? Kubera urukundo. Kandi urwo rukundo yahawe n'umwuka wasabye mu buzima bwe. Mwibeshere ubuntu, mwibeshere ubuntu. Ubuntu ntibuduha libertinage. Ubuntu ntibutubwira ngo mugende uko mwishakiye. Ubuntu butuma duhabwa umwuka, ubuntu butuma tuyoborwa n'umwuka, ubuntu butuma tudakora ibyo kamere irarikira, ubuntu butuma tuba abanyamadeni bo kuyoborwa n'umwuka gusa. Ni ukuvuga ngo icyo Bibiliya yita umunyedeni, ni ukuvuga ngo dufite umwenda, dufite obligation yo kuyoborwa n'umwuka twahawe. Kandi uwo mwuka twahawe, Bibiliya yavuze ngo abayoborwa nabo nibo bana b'Imana. Utawufite si umwana w'Imana. Udafite umwuka wa Kristo si uwa Kristo. Abawufite nabahe? Nabizeye Yesu gusa. Bibiliya iravuga ngo mwahawe umwuka kubera mwizeye. Niko Pawulo yabwiye Abakorinto. Ibitangazo zakorewe muri mwe kuko kubera mwizeye. Nta kindi kintu kiduhesha gukiranuka no kwizera Yesu. Nta kindi kintu kiduhesha kubaho ubuzima bwo kunezeza Imana ni umwuka wera duhabwa kubwo kwizera Yesu. Amabwiriza dufite si amabwiriza aduhesha kwemerwa n'Imana. Ni ijambo ry'Imana ritubwira ngo mwe mwahawe umwuka mufite ubushobozi bwo kugenda nk'abana b'Imana. Bene data, amategeko dufite muri Kristo Yesu ni amategeko duhabwa kubwo kumwizera. Ni amategeko ava kumukunda. Ni amategeko ava ku mwuka we uri muri twe utuyobora. Kuko abari muri Kristo Yesu baba musiye bakagengwa nawe. Ntukavuga ngo ufite Kristo kandi ukora ibyo wishakiye. Ntukavuga ngo ufite Kristo wigenza nk'uko wishakiye. Ndagira ngo nkubwire ngo abana b'Imana ni abera. Abana b'Imana baratoranyijwe. Abana b'Imana bafite igikundiro. Abana b'Imana bafite umugisha. Kubera ko twizeye Yesu Kristo, ntabwo rero dukora ibyo dukora byose kugira ngo duhabwe ubutoni Imana itwemera. Oya, Imana yamaze kutwemera, Imana yamaze kutugira abana bayo, Imana yamaze kutugira ibirangirire. Ntabwo twumvira itegeko ryo kwizera kubera kuko dushaka kugira gukiranuka. Deja dufite gukiranuka kubera ko twizeye.
ntacyo twakora kugira ngo dukiranuke usibye kwizera. N'ibyo dukora byose ni ukubera twizeye Yesu Kristo. Kwizera kwa Yesu Kristo niko kutuyobora. Rero turi abakiranutsi, turi abera, turi abana b'Imana, turi abatoranyijwe, ibyo twabihawe na Yesu. Niyo mpamvu rero dukora ibyo gukiranuka, niyo mpamvu rero tutiba, tutabesha. Kubera iki? Turi abakiranutsi. Nimba uri umukiranutsi, genda nk'umukiranutsi. Nimba uri uwera, ugende nk'uwera. Nimba uri umwana w'Imana, ugende nk'umwana w'Imana. Ntabwo rero wavuga ngo ndi umwana w'Imana ugende nk'umwana wa Satani. Ntabwo wavuga ngo ndi umukiranutsi ukore nk'ukiranirwa. Kubera iki? Ubuntu bw'Imana bwaduhaye pozisiyo, bwaduhaye umwanya w'ikirenga. Twahawe ubuzima busha bwa Kristo. Niyo mpamvu Pawulo atabwira abakristo ngo mugende mukora ibi n'ibi kugira ngo mube abakiranutsi. Ahubwo yarababwira ngo mwebwe mwabaye abakiranutsi mugende nk'abana b'Imana. Mwebwe mwahawe gukiranuka mugende nk'abana b'Imana. Bene data, turi munsi ya Kristo. Twasizwe amavuta y'umwuka wera. Tuzi Imana mu buryo iyo umuntu afite umwuka w'Imana amenya ikinezeza Imana kandi akaba ari cyo aharanira. Ngo Bibiliya yavuze ngo birahabanye. Kamere izi gukururira mu bibi, ariko abafite umwuka w'Imana ibakururira mu kunezeza Imana. Ntabwo rero waza uhora wuzuza ingeso za kamere numara ubeshera ubuntu, ubeshera umwuka w'Imana. Ibyo tubimenye, tubigendereho. Ntabwo waba ufite urwango ngo uje kubesha ngo wakijijwe n'ubuntu kandi ufite umwuka w'Imana. Bibiliya yatubwira ngo imbuto y'umwuka ni urukundo, ni amahoro, ni ubugwaneza, ni ukwihangana, ni ukugira neza, ni ugukiranuka. Ufite umwuka wera ntiwera ibyo. Ibyo rero ubifite nawe uvuga ngo arabifite bitavuye ku mwuka wera, bitavuye mu buntu bw'Imana, ni imirimo y'idini, ntabwo azabihemera. Rero bakristo bene data, ntituri munsi y'amategeko, turi munsi ya Kristo, turi munsi y'umwuka wera, turi munsi y'ubuntu bw'Imana. Ariko ubwo buntu bw'Imana ntabwo ari perimi yo gukora ibyo twishakiye. Twari dufite byinshi byo kuvuga, twari dufite ibyanditswe byinshi byo kuvuga, ariko mu ncamake umenye kuko nimba tubeshwaho n'umwuka, nimba tuyoborwa n'umwuka, tugomba kubeshwaho nawe. Kandi nimba tubeshwaho n'umwuka, imirimo yacu, ubuzima bwa Kristo ni umusaruro w'umwuka wera, ni umusaruro w'ubuntu. Ubuntu ni muri university, umwuka ni muri university. Ntabwo umuntu rero uzi icyiza uwigishijwe n'ubuntu yabaho nk'uko yishakiye. Ijambo ry'Imana ridufashe, ijambo ry'Imana rituganze, tuyoborwe n'itegeko ryo kwizera, tuyoborwe n'itegeko ry'umwuka, tuyoborwe n'itegeko rya Kristo. Kandi iryo tegeko ry'umwuka wa Kristo Yesu rituma twera imbuto z'umwuka wera, zituma tudakora ibyo twishakiye. Ubuntu si perimi yo gukora ibyo wishakiye. Kandi nawe ntubitekereze kuko amategeko azaguhesha kunezeza Imana. Ijambo ry'Imana ribagirire neza kandi ribafashe. Amen.